Ushobora guhamagara kuri 0 7 8 5 5 5 5 1, ubundi bwo ukazana ibikorwa byawe tukabigeza ku badukurikira benshi cyane. Yes, tugiye kuganira rero, tugiye kuganira kuri Coupe d'Europe Peace Cup, igikombe cy'amahoro. Nabonye na Peri ku mugoroba yifuriza abantu amahoro nyabonekira. Ubwo amahoro nizere ko yatashye rwose, amahoro yafitaho muri mumerewe neza. Ubwo nicyo gikombe rero tugiye kuganiraho cy'amahoro. Aperiti tubifurije amahoro n'ibyishimo mwese aho muri peace and happiness. Ubwo rwose uyu mugoroba rwose burimo amahoro menshi. Aha, so tujye kuganira. Aha ngaha rero turaganira, abantu baraza kumvamo ibitekerezo bya buri umwe. Namwe ibitekerezo byanyu muze kubitanga uko mubifite. Nkuko rero Nidas yabivuze muri situation y'insinzwi, umufana ashobora kuba atishimye agatanga igitekerezo. Icyo ntemera no gutukana, nanjye nicyo nabigiye gukomerezaho. Rwose icyo gutukana cyo turakirira, kuvuga ngo ndabona hakurwa iki, ndabona kanaka atari mu mwanya we, kukorega ikipe ntiba ari iy'umuntu. Ndabona hakwiye kuzamo uyu, ndabona hakwiye gukorwa ibi, ibyo murabyemerewe pe. Kuko ikipe si iy'umuntu, ikipe n'undi wese, nk'uko iba atari wowe wayishinze. No muri introduction y'ikiganiro cyacu, Uwayezu Jean Fidele arabivuga ati reyo si yanjye, si yawe, ubundi ipfuye. Rwose hanyuma rero tujye kuganira kuri iyo Rayon Sports n'igikombe cy'amahoro, kimwe na Police na Gasogi, kuko nabo byari bimeze, kuko hose twari tuhababereye. Reka duhere i Bugesera. Eritsiye wari uhari, abareyo baritabiriye, uwo mwemeje guhera i Bugesera, niho duhereye rwose. Nibyo, niduhera i Bugesera Nyamirambo turaho tujya, ntacyo bitwaye turahajya. Aha, dufite amasaha 2 n'iminota ariko yamaze kugenda. Ibintu byinshi mwabana, twagiye mutangaza ati nawe icyayi yagifashe arashyushye rwose, ariko twageze i Bugesera abantu abareyo bamatangira kumubwira bati mutangaza ati biriya bigande byawe bishobora kuba birimo umuvumo. Yabanje abaha ubutumwa, yabanje abaha ubutumwa ati Faruku Ruhinda nababwiye ngo uyabanjemo. Anatangira ati bitego. Ubwo kaduhere ku bafana rero bari bitabiriye Marezuma, hari hari imvura hano i Kigali n'ahandi, ariko imvura igenda ihita, amasaha ya mace yegereje. Abareyo rwose bari bagezeyo kare, cyagiye turi mu kiganiro niho tubwiraga ko bamatici bari gukekagura amanyama, bariyo pe bananywa n'iki byose. Kikundiro Forever yari yagezeyo kare, n'izindi fan club za Jiskaramor bamwe bari bagiye bahagera. Abafana bari bitabiriye rwose. Twavuga ko akavura kari i Kigali nako kari i Bugesera muri aya masaha, ko twe twavuye i Kigali imvura igwa, ariko i Bugesera wahagera ugasanga ikirere kimeze neza, nta mvura yari irimo ayo masaha y'umupira. Ndetse cyakikango nababwiraga, mbabwira ati iyi mvura yanjye nateguye ko mbona yanze, ibyo bihe byawe se bihe. Ariko stade yabereyemo twa jabu twinshi cyane, twinshi cyane. Barodirige Mapo abari babasomaga ibimenyetso by'ibihe, barebaga utuntu bakandaga n'abakobwa ariya n'iki n'iki, hari nabibonaga abantu bafunga ingufuri bati ati barimo barafunga izamu, ariko bamugana abantu bari umuntu afite nk'iyi hard disk arimo arayikanda ngo uyu ngo mumucunge, n'umwarimu ari umukobwa mwiza cyane, ariko umurozi nawe ashobora kwambara neza da abikuraho. Hanyuma rero mutangazaji Leonidas ndetse na Eritse, abafana babareyo rwose, ikipe bazayigwa inyuma kuko urebye bari bahari kuri match ya shampiyona, ntago bari banganaga n'abari baje ejo, kuko ejo ntago uriya stade yabuze nk'abantu 400 ba Rayon Sports bari barimo cyane. Ariko batekereza ko bishoboka bijyanye n'umusaruro wari wabonetse muri wa mukino wa shampiyona, wari n'umukino wo niyo mahirwe yanyu, noneho bakazana na bya bindi mwari mumaze iminsi mubashyushya ngo nimugire gutya ngo nimugire gutya, ariko ngo muri gishoboka cyose mukabivuga. Ariko nanone no kwitabira bakumva ko koko bishoboka, uretse ko kwitabira umukino w'ikipe yawe ari ingenzi mu bibi no mu byiza, uretse no kuvuga ngo mu bibi no mu byiza. Umufana wa Rayon Sports nta handi yaracungiye, nimba ariyo mahirwe wenda yarimo avuga ati sezon ntabwo yagenze neza muri shampiyona, ntabwo twabashije gutwara igikombe, ariko byibuze mu gikombe cy'amahoro tugerageze turebe. Buryo ushobora kuba udafite abakinnyi beza wenda wizeye ko batsinda, ariko oya n'amahirwe ukavuga uti byose birashoboka n'amahirwe arije yanze. Hanyuma rero Nkusi Denis kibuga abafana barahageze, nge nawe rwose twaninjiyemo kare, nawo mapu turazireba rwose kare, ariko abantu ubwo batungurwa no kubona liste ya Rayon Sports, line up ya Rayon Sports yari yahindutsemo match ya shampiyona. Yusef yari yakinnye
iyi match nta wari kuri yanakinye neza ucyongere ko yari kinye neza na Youssef ariko ukareba uruhumbira jana rw'abakinnyi rw'abadefenseur n'abadefenseur kwavuga uti uriya mutoza nawe n'ukumushyiraho nawe akamenyetso kagiye akamenyetso kagiye ahubwo gakomeye gakomeye itukura wa imushyizaho nari ngingo nawe ukaba wamushinja match ya champion kuba yarayitakaje nawe ubwe harano ubona ko yari amakosa yakoze kaneze je umupira akinye Faust. Iyo za kaneza kuza kuri match ibanza kuri pe. Twa turi mu cy'amahoro n'ubundi ari ingingo n'ubundi icyazwiho. Ni cy'amahoro. Ibi by'amahoro byo gukura nabo nyine ibintu hari umuntu wabyo. Yego. Hari umutozo bari wabyo. Aha. Hanyuma mutangaza twari duhereye kuri Rayon Sports Youssef narimo ubwo master wakinnye hagati yasimbuye Manu yagaruka akabona yibereye muri defense cyane kurushuko yajya gufasha bagenzi be gushaka gusatira ubwo abantu bati Kadim ndi yayi mwizamu yari ari mutubyumve neza tutaza kugenda tuvuga umukinnyi duhereye mwizamu nyine tugenda twikurikira nakaza bugingo Nagari bugingo ya. Ngona se mugo kurande rw'umoso ari madidi akabiburyo. Mutima defense akabamo. Sayimana Aimable. Aimable na Eric Ngendahimana. Hanyuma imbere yabo gato master akaba yarahari. Bakagira Kanamugire Roger, bakagira Muhire Kevin. Ruhande rumwe ruriho Ganijuru Elia. Nibyo abantu bibajije uruhande rw'umoso akaza Tuyisenga Risene ndetse na Charles Bari. Banda wajya wari yagiye gufunga uruhande rusangwe wajya waramugoye. Ubwo tubaza abadefanseri abasanzwe bane bo barahari turababona nyine Ngendahimana Mabure na Serumogo na Didiye sibo abadefanseri batandatu abo si bane hanyuma ukaza kwa Kanamugire Roger ukongeraho na Ngendahimana Eric na Master ni Master ugatushyiraho na Ganijuru Elie Kanamugire Roger wewe wamfata nk'umukaseri ntabwo wamfata nk'umudefanseri oya nabo ariko ni defensive minded nikabongereza n'umukinnyi ukina hagati mu kibuga ariko mu mitekerereze ye abayugarira yego ubwo nabakinnyi batoje Ganijuru Elia na ubwo baba bari barindwi rero umunyeza kuri babani n'umunyezamu munani urumva batari ari benshi oya munyezamu n'ubundi asanga ubwo no kuvuga ngo abakinnyi bataka ni batatu gusa bari basiga ugane wa mutangazaje ni batatu ni Muhire Kevin ni Charles Bare ndetse na Arisene Arisene ubwo rero abantu baravuga bateretse uyu mutoza uretse igiye guhangayika rero nta kipe ifite uyu mutoza we yanyumvise mu kigande mutangariza arabyumva kandi noneho ni ikipe yari ikeneye igitego kurusha uko Bugesera yari igikeneye kuko Bugesera yo yari igifite yego sibyo se nubwo ikipe yari kubikina gutyo ni Bugesera ivuga iti twebwe kuko dufite igitego cyacu twatsindiye Nyamirambo reka dutangire tudefanda tuvuga dukubitamo abadefanseri benshi baza kuburuka imipira ya Rayon Sports kuko igitego cyacu tugifite ariko Rayon Sports niyo yatangiye ikina bene nk'ibyo ngibyo Bugesera mutangazaje yari hagaze gute nayo navuga ko nta mpinduka muzamu abantu bari bacidikanyijeho niyo ngira uyu muzamu amakuru namenye mbere ya match ngo yabanje gusuka amarira abantu bamfashe radio zanshinje kurya ararira Bakame nk'umuntu ufite experience wavuzwe muri media wokejwe imiriro aramubwira ati wowe jya mu kibuga ukine ibyawe ukine neza baramarira y'ingono ntabwo yabara y'ingono akurikije ukuntu yakinaga yarashonje ahubwo yariye yari yabwiriwe aho ubundi yariye uyu muzamashaka ko yarakinye yabwiriwe hari icyo yateragamo eh hari nka garinca ya Charles Bale kana mpira cha sport ya temiza rebi kigitego none se umuntu aba yari yari kugura yakure yo so mpira yakuyemo eh yari kureka yakuyemo imipira nk'ibiri tatu yakinye neza numuzamu wakinye neza ubwo rero twaduhereye kuri uyu pasi wariraga mbere ya match no muri match ukabona afite icyo kintu cya pressure umupira afasha gacece cy'abanyamakuru nubwo arenganya abanyamakuru ibyo ni ibintu azwiho tujye tuvugisha ukuri ibintu uko biri njyewe muri Marine Espoir yigeze kumuhagarika bakinye na Marine mu minota 15 bari bamaze kumutatura bitatu n'ikarita y'umutuku yego minota 15 n'ikarita y'umutuku icyo gihe Marine itsinda ibitego n'ubwo nawe igisambo ni yemere kageso ntazatumeka mu nubwo nabivuze ariko njyewe nanjye ibyo bintu bimuzwiho yere kwinwikiriza yibeshya beshya ahubwo wenda Imana yaramutabaye cyangwa se akora wenda ibyiza burya n'igisambo hari igihe umwe ki kigira impuhwe uwitwa Patience nyine ari mu izamu isingizwe Rodrigue wa wundi warwanya warwa turabigarukaho Stephane Boni watsinze igitego urumva yari ari mu kibuga umunyanigeria umunyanigeria ukina kuri gatatu cyane
witwa na Chirutimana Totim. Hari ingingo ngo yari amubwira turi amu. Na Chirutimana Totim. David waone wakinaga mu Chirutimana. Yari mu kibuga. Hakaza Kaneza August. Umukinnyi wawe wishimiye. Yari ameze neza cyane muri Mediane. Hakaza Gakwaya Leonard wari wafashe Kevin aramubika. Yego. Urumva? Mhm. Nawe yari ari mu kibuga. Hakaza umusore Muzungu uyizonze muri no minsi witwa Muzungu. Mhm. Pe. Kaba gabakinye yakinye neza cyane. Yakinye mu winga mwiza muri match zose yarakinye neza cyane. Mhm. Witwa Gilbert wari wambaye nimero 7. Tuyihimbaze. Tuyihimbaze. Yari ari mu kibuga. Hakaza Luhinda Faruku. Bahoshije igitego rwose abantu bakaze yaganira. Erija arya ngo muhamuvuga ngo amakipe aramushaka ko. Eh ngikipe y'igihugu, ngikipe y'igihugu. Utugira ibyo kuri Pele. Gopenga umwataka. Umwataka udatsinda ikipe zikorera byihorere akazi yahere yo. Inama yose yari yakoze nabo bantu wumva. Bari bashaka. Niyo mitekerereze yo gusoma abakinyi bagerera. Yari yubakiye kuri Erija. Sport haruta itsinda igite. Oyererererere. Yaye pasi yamaze amaze kurambika Lyon Sport hasi. Witwa Faruku. Ari nanirwa uyu rutayizama fite umupira ku kirenge aracyari kare ni soso ya mbere aracyari kare nana oya rutayizama we nanye match ushize ya championa ntago rwose yakoze nkuko ejo yakoze ariko Babo wa Samson yabikoze gute muri soso ya uyu munsi sana aya aya Babo wa Samson ravuga ngakine equipe y'igihugu ngakine equipe y'igihugu aha wo ni Anelja turamugaruka muri performance hanyuma rero Lyon Sport mutangazaje igice cya mbere uretse uburyo munyeretse cyari bisobanutse rwose yego karagaye ya santire hose rumugo yarakase nziza nimoso nimoso yego ikaza muri sirifase bakinyi bagahuzagurika umupira gasigara na nyezamu barebana ebantu uyu witwa Charles Barre ni ikindi kintu hari nini imipira bajye mu papura muri box yajya kwita kumanga shote agasanga umupira bagatwa ahubwo kanasanga hari gihe ari gukora amakosa muri boxe ari uri kuri attaque kuruta ba defenseur ubwo nabwo twibagirwa bo nabo bakinyi tuvuga ngo baratakaga bari sene nabo batakaje imipira ni ikipe icungira kuri Muhire Kevin niba zajya mwizamu akadevanda agatera santire akajya gutsinda wabonaga ko umupira wose bakeneye Kevin nawe yari yahuye n'umusore witwa Kwaya Leonard bamuzitse cyane baro zose yakoraga agezaho mu cyaca kabiri ajya guhindura ajya gushakira ibumoso kugira ngo rwo yateza umwiryane wenda mu kipe ya Bugesera ariko igice cya mbere nta kintu wavuga ngo Lyon Sport yakoze gikomeye ku imipira yose barayibapapuraga Salima abashakira kufura wapi abashakira kufura cyaba barazibona Salima abashakira kufura ngo mise bashakira aya barazibona ari reka reka yari ari sene yari yo reka ngo nta Salima yari akazi kari kamoroheye cyane umurimo ngo we ngo ariko na match nayo ntabwo yiwe ngo niwe umurimo woroshye wari waruha birangiye icyo gice cy'ambere Faruku yagomba kubatsinza igitego asigaranye na Gardie yego Faruku adepoje umupira ni wagera mwizamu ngira ngo urabona aho ngaho barongera uwisa Faruku nziza y'umwataka amaze gushyira hasi abadefenseur bare bose amurangariye hano cyashyize akaboko kuri Mucyo Didier karagenda kitura hasi aho nabwo Faruku ahita asunikira Faruku nabwo Faruku karongera aho umusubiza kandi Faruku yagomba kwishote abirongera nyine biba amafuti cyane dore ngiyo niyo okaziri urayibona rwose buryo iyo pasi nziza muyirebe nawe iki cyari gitego igice cya mbere kikagaragara ko Bugesera byibuza ni irata Lyon Sport igakina umupira hagati mu kibuga ari muhaye nabwo agomba kwishotera ahita ajya kumusubiza Lyon Sport icyo yakoraga no kugubana umupira bishingiye cyane kuri Muhire Kevin ariko bikaba ya possession y'abafaransa bita sterite rwose itafite ikimaze no kugumana umupira gusa nta musaruro ntacyo byatangaga kuri Lyon Sport igice cya kabiri rero mutangazaje icyo cya kabiri kiratangira kigitangira ikipe za kubona kufura ibonye kufura icyabaye nuko umusore baragize bararenguye ako kuri kufura nayo yari irimo nuko Kadim Dia yakoze save nziza urabona ko yakuye mu mupira mwiza rwose cyane akoze save nziza ari wa undi boni wari ariko arabihubura nyuma hari batakaje concentration kuko urumva bagiye kunaga bibwira ko bari buze gutanga passe nyinshi ndende kwa kanaga mwizamu bo bahita bahanahana bahita badegaje ko bazi kumunyezamu wa Lyon Sport akunda kuva mu izamu ngo bari babyize ariko Kadim Ndeye ikintu kitwa gufunga poto ni iki gitego
uwavuga ko kijya kumera neza n'icyo bamutsinze mu mukino ubanza ntago yaba yibeshye ibitego byo gufunga poto kuko akenshi ibitego bamutsinda ni uguhagarara nabi n'ugusohoka nabi guhagarara nabi n'icyo bamutsinze cyane kuko hari ingingo ngo yari yabibwiye abakinnyi be arababwira ati uyu muzamu wareyo ariyumva we yakoresha ijambo ati uyu muzamu ata concentration bati n'umuhanga atari ko mugerageza amashoti menshi no mu gice cya mbere yari yabibwiye uwatsinze igitego ati komeza ugende ujumvate ibishoti ujugunyemo aturamuzamo rwose kiri bujyemo kandi wabonye ko nari nandi ma okazio rwose yabaga yasohotse bagatera imipira ugasanga yagiye ari naho Aimable yamuhaye pase nubwo Aimable atari yamurebye yari igiye kujya mu izamu uyu muzamu yataye izamu aha ubwo rero bugesera igitego cyayo ya shampiyona wabonye ari umupira muzungu yamurebye ujya ku ruhande Wasemwe towa ntabwo irajyaho kuri uyu muzamu nawe yatangiye gushidikanywa oya iriho ahubwo iriho rwose oya arashidikanywa kuva kuri match ya pera ko rikosa match ibanza agakora ikosa niye agakora ikosa ubwo wavuga ngo uwo na ahubwo umutoza abazamu kuki atamubwira ngo akosore ato na warabaye none se wese towa ngena ntabwo ntavuga ngo kazibe nzega gende ahubwo ni gute umuzamu akora ikosa muri match imwe akarisubira anafite tamari ingwe ikomeye ati yazanye ingwe ikomeye ivuga ngo zabagaridiye we umunyezamu akora ikosa saa kongera akarisubiramo umutoza w'abanyezamu w'akamaro ke ntakahe kugira aho hari ingingo avuga ati uyu iki kinyezamu ni cyiza ariko kigira ibintu byo kurindagira mu izamu kigasohoka kuko kiboneye mwebwe mujye muterayo ubwo urumva akazi k'umunyezamu k'umutoza w'abanyezamu wa Rayon Sports nuko umwibutsa icyo kirafite yo Febrese cyane ubwo rero nawe nitowa wa webo kandi niba yarabibonye nabwo ntabikosore akaba yavuga ati twishyiriyemo tamari aha yego twishyiriyemo tamari yego Eborolensi nawe ushyizeho towa ariko cyagera. Uyu barajyana. Hanyuma rero mutangazaje Rayon Sports igerageye ikora impinduka itinze. Icyo abantu bakivuzeho baravuga bati uyu mutoza nawe. Utsinzwe igitego. Direct n'uhise ubona ko ufite amakosa mu bijyanye no n'abakinnyi bajyana imipira imbere ubwo ndavuga transition uburyo Rayon Sports kuri umupira imbere ujyana imbere ugumishamo kuri inyuma ujyana abo umugani wawe bo ba master nabo bakomeza kurindagira yica imipira muri reka bakamubwira ati master ko nta kintu ugeze imbere nubwo uri inshuti yanjye twajyanye mu matsinda twabanye muri ireyo twabanye mu biki urahuzagurika cyane master yambwiraga ati ibyo bintu ntabwo mbishoboye muhire Kevin windenganya nubwo banshyizemo ariko ibyo bintu ntabwo mbishoboye mu yindi mvugo niko yamubwiraga ndanjye singe kase watanga ibyo udafite ndanjye singe bagerageza rero impinduka byari bigoye bazanamo iraguha haji niwe winjiyemo mbere hari yajyanyemo na Pascal yajyanyemo ahubwo na yajyanyemo n'umwataka Gomis yazanyemo na Gomis rutayizamo avanamo none igigusetsa Arsene afanamo Chelsea bare bagomba gushaka ibitego kandi baba kaseri baracyarundanye baba defenseri baracyarundanye aya nta mutoza ntawe umenyereza umumenyereza ugafata Serumogo arukamukinisha kuri gatatu Serumogo nuko ngo umupira wose Serumogo yafataga yagombaga guhita awusubiza inyuma kuko ari mu kaguru katare cyane ahubwo nuko Mugesera itana atakaga cyane aha hanyuma rero Rayon Sports ikintu ibyo ngibyo byayo nta shot yateraga mu izamu rwose ibyo tuvuga nibyo twavuze ngo uyu muzamu wa Bugesera yakuyemo Rayon Sports yasoje match nta shot iteye mu izamu byabo byo kugura direct nyine kuvuga ngo Rayon Sports yateye shot on target iyo mipira nubwo ngo ni centre iturutse ku ruhande umuzamu akuyemo ni imipira ihengetse ubwo rero Rayon Sports ikomeza ibyo ngibyo byo kudidagira baza gukora impinduka bugingo Hakimu nawe yinjiramo ubwo bituma Serumogo asubira ku ruhande rw'iburyo match igiye kurangira urumva n'uyira dukunda Pascal ndetse na Youssef byibuze ikipe inyuzamo irataka baravuga bati uyu mutoza nawe ni uwa nawe rwose arabaye abaye nta kigenda ikipe igerageza gukina ariko yakinaga byarangiye nta kikirwana nacyo bisabwa ibitego bibiri Bugesera icyura make muri ubwo buryo reka mvuge gutyo ariko iba Rayon Sports yamuhire Kevin gusa iba Rayon Sports y'umutoza wa nawe iba Rayon Sports y'abakinnyi ba nta kigenda bamwe turavuga tutubundi mu minsi yashize abantu bararirimbaga ngo tu nanjye narindimo rwose aho hari abo nsaba imbabazi rwose ati babaha amamiliyoni ndavuga ni genda abanyarwanda rwose hari aho nsaba hari abo nazisabira hari abo nsaba imbabazi nibeshyeho
ariko nabuze ugomba kwemera ni ikipe ikipe oya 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 abakinyi babakubita amasezerano ni beza abakinyi bagize ikipe umwanya wa kabiri ikipe bayi umwanya wa kabiri abakinyi beza ahubwo babuze umumenyereza ubwo tuje kwishusho y'umukino kugira ngo turakibere mu mukino umukino wa Rayon Sports gavanze ibyo bintu turangije tujye kureba cyakorwa ntacyo bitwaye nicyo bitwaye se hanyuma se match irarangira rero Salim arayisoza rwose yamvura ya mutangazaji naba hari ingingo bavugaga nabandi bibugesera n'abantu bagiye batangaza bati imvura yari bugwe muri match bati ngo imvura ngo ikirere cyarwanye ariko ni imvura nyine nk'ibisanzwe iba yituye hasi imvura ya nyuma y'umukino iyo ntacyo yabikivuze oya ntacyo yarivuze ariko imikororombya Rayon Sports yarwanye ahubwo icyabaye muri iyo mvura Kigali wo ntawo nayo Kigali simbizi nari mbi Kigali ahubwo abizera ibyo byamwari mu bati dore imvura iri kugwa hanze y'ikibuga mu kibuga mu hagati izuba rirarira kibuga watangi wagiye kwagira hati butinze yose yo bavuga ngo impyisi ni rongo gusa nyine Rayon Sports umupira urangiye bugesera ngo bwizuba riri kuva n'imvura iri kugwa ngo ni twinjire mu gapfunsi bagiye mu gapfunsi nako ni igipfunsi ntabwo ari agapfunsi rwose n'imigeri irimo n'abari kuri YouTube bashyireho amashusho ngayo yagezeho bayayagezeho ubwo rero cyabaye niki bamwe baraselebura nk'ibisanzwe Rayon Sports agahinda karabica bayitwa bamuhire Kevin Marira barayasuka Bugesera yo iri kwibyinira insinzi birumvikana ubwo havamo umukinnyi umwe ubwita Rodrigue rwose ntabwo bava ngo havamo hahurudukamo yaragiye masimbu yaragifite imbaraga nyinshi cyane ubwo hari icyuka cyari gihari ngo kuva ku mukino w'i Kigali uyu mutoza wa Rayon Sports ngo yagiye azonga benchi ya Bugesera azonga staff ya Bugesera ababwira amagambo yo kubasesereza ibitutsi n'iki akabakoroga nabo bakabibwira abasifuzi kugera kuri match ya shampiyona nawe warabyumvise ko no muri interview yavuze ati sinzi Bugesera iyo twahuye uburyo bimaze kuba ibintu bibi cyane akoresha na za fa nyinshi rwose murabyibuka muri interview uko yabivuze hanyuma rero match irangiye Rodrigue ariruka aravuga ati mugiye mwe muri guserebura ku rundi ruhande reka nge gutangariza uyu mutoza aramubwira ati wabibonye ko dufite imbaraga tugukubitiye mu kibuga no hanze cyangwa niba wiyemeye uriya mukinnyi buriya mu ngumi yari kujya nari kumwica umukinnyi n'igisore wa muntu cyari kumwica umutoza ko bamutumije agati ntabwo yajya muriya uriya ntiyajyamo ariko Julien Metz nawe nta mbaraga ni munsi Julien Metz yari nta mahane gusa ntiyajyamo uriya mukinnyi wapi ariko rero Yusef yirukanse akajya yikaraga yiruka none se Yusef yari kumutera ngo nibaza singizwe buriya yabitekereje ati inavuga ati umutoza aradukora zitugira ati nibuze se ekipira zikomeje nibuze hari amagambo yashobora kukubwira Julien Metz mu gifaransa cyangwa mu cyongereza ni ukwerekana umubiri gusa yakoresheje geste ubwo rero Yusef nawe na Charles Bare batabara kimwe na Bugingo Hakim Bugingo Hakim we yaranoherezaga uze kureba amashusho neza Bugingo ya rasaga yo tugumi kwa kundi muri box nyine umuntu abasunika ashaka amanota arazitera bakubitana nyine akavuyo kaba kenshi musivuze Salim arabahamagara ajya kubakiza rwose aba umushotoranye n'indere umushotoranye ubundi ubundi singizwe Rodrigue ariko na Yusef yarashaje azarwanda ariko mukinyi taragira wagera arashotora uyu Rodrigue nawe nuko rwose nuko mubaza bafite ngo bafite agatsiko cyangwa se agatsinda k'abana bari abakina bagesera bato bato none se abantu bashobora kuba bana mu matabaho ntibyanashoboka none umuntu watsinze umuntu watsinze yakaba yishimye ngo wino shaho turwane ahubwo yakwishimira ibyagezweho ubibungabunga urajye kubisenya ahubwo hanyuma rero ubwo nibyarangiriye aho urugamba rujya no mu ba team manager no mu ba staff n'abashyiri uwo ni wo mupira mu ba team manager rero uwitwa Mugisha ushinzwe security hari muri reyo uramuzi Mugisha abagize gutya aganira na Dinyo Dinyo amukubita utugambo buri munsi amwongore bari basanzwe ngo kuri WhatsApp ngo bagenda bohererazanya dutero wowe no muri no kuri benchi ari Dinyo akamuno butugambo Dinyo afata igifunza gishyira ku gutwi ngo amwongore rutunu ati turabagaretse ntamwe nta kipe mufite nta n'ikigenda Mugisha barahiritse ahirika Dinyo tegenda uraza kuri Dinyo nawe Dinyo ari kokinga arataka barabahaza umusajya aravuga ati amashoti nagira mu maguru nshobora kuba uw'amaboko gena ubaca nubwo mumbwira ati mu maguru ndadigadiga ariko mu maboko ndabasha
mu kigande bakita igikonde igipfunzi bakita igikonde yagambye nkenda mukubeye ikikonde niko ana yaryohereje dinyaranyanya gira ari kuri muca kugutwe dinyari rukanka iyo rimugera ho gutwe iyo yareza kumugera ho gutwe nta kuba ari kumuganga dinyaranyerera yitura hasi ahitahura na meza asivuze yandikiraga wakane ubera ari guhunga ahunga atarenga hejuru abayinaze yitura hasi mukwitura hasi rero urumva rajya kuri cya gice cya stade kindi ari rukanka arangije ashaka kugaruka sanga Charles Barara cyakokinze ariko abona kari mu diary yaje na kari na ndiyaje areba gutya dinyo bavuga ati turagukubita ubwo n'abanyabugeze abwiye ati ariko cyakintu ko kireshya kuno abo bakenye bose bavugaga bati nubundi turabizi izo zatowa ziratujyaho mu gitondo nubundi baratwa ariko bamwe muri twe bati na amasezerano turatugusigira isombi kuburyo utazatwibagira oya bagiye barwana muri vesiyeri bagenda bagira barwana ubwo rero bakavuyo polisi ifata umuzamu Kadime Ndiaye bamucakira amaboko yose polisi berezekeje ngaho yakamuye bamufasha ari bane bamufashe mashi cyane kireke abareba mu gihori bamufashe ari bane y'amashusho rwose baramutwara mujyanama nawe agenda buraburana ariko polisi irabiringaniza turayishima nyine cyiza burya nuko yomi rwana ariko tugaye uyu mukinyi Rodrigue wakabaye uri kwishimira intsinzi ariko n'umupira nyine nabwo hari igihe abantu bakiwa mu mutwe ariko ibyo yakoze si bya kigabo urumva yateje ibibazo bitari ngombwa cyuha niki ntabwo kuba gukwiriye ariko se hari ikintu ibyakubwiraga ni no mu bafana mu kingo mu kirambure neza no mu bafana buretse ntabwo ibyo mu rwano se y'abafana kandi yabikomojeho nyine yabikomojeho na hari abafana nabo bavuga ati nange namenye nabo baseresembaga bashaka kubita namenye niko ngewe mbere y'ibyanamye wenda muze kwigaruka kandi ariko ikintu cyitwa uburozi ko ngo yego yagikomojeho gatoya vuga ngo bakekaga ngo nuwifitiye ibyakandakanda n'iki n'iki ngo bamwitaga umurozi ari n'umukobwa ari umukobwa nta tuntu tw'utumenyetso noneho twihariye ku kibuzi twagaragaye kugaragara mu kibuga nta kintu cya geste rwose cyo kurwanya ngo uburozi hirya yacyo se ntacyo ni telefone zakoraga gusa na kintu cyo bango barashwanira amarozi none byabaye no muri match ya champions barwana muri PSG niko Denis rero reka nkubwire ugomba icyo ngiye navuga ikipe amaceka y'amarozi ntabyeza bibayo na match ya champions babirwaniye ariko rero bire wambwiraga ni ukuvuga ngo uwatsinze undi nuko yamurushije oya Bugesera yari yateguye match nabikubwiye aha kibuga yarushije Rayon Sports yarushije Rayon ariko no gutegura n'inyuma ya kibuga yarushije Rayon ariko se kinyuma y'ikibuga iki yarushije Rayon technique premise reka n'uburyo bayi bateguye inyuma y'ikibuga byose byarushaga na prime yarushaga Rayon keretse wenda ibyo bya prime by'ubimbwi oya Rayon nabwo yarushaga prime ku mafaranga oreye yarushaga kore yagomba guhabwa 300 Bugesera 150 Bugesera 150 akareka kubita irindi 100 nese ubwo sinumva ariyo yarabarushaga ariko icyitwa preparation de match ya nijoro nakubwiraga ngo Bugesera atsinda umuntu oyo nta iyo preparation itari muri prime ni icyo twemeranya Rayon Sports nta bakinyi ifite mwabantu nese Bugesera iyo umanuka nifite abakinyi nishakira mu oya Bugesera igiye kumanuka nifite abakinyi Rayon Sports ibura ibintu umutoza wa Rayon byaramucanze mutangaza ibyo nibyo tugiye mu rero ubwo match irarangiye abareyo baburuwo babyegeye ko babonye abo babyegeye abo babyuko no kubyegekaho ni benshi ntabwo babyegetse ku mukinnyi umwe baravuga baturetse muhire Kevin niwe mfura muri iki kibuga niwe muntu twakwemeranya ko yaguma muri kuvuga tuti byibuza we abandi babarimira hitaka abo kubyegekaho ni benshi rwose hanyuma rero abakinnyi wabatoza ubuyobozi bose babyegiye kwa bagomba kugira ariko wa munyeza muza kuko abafana bo ntacyo babatakoze ntabwo waje kubyegeka kwa cyabyo none bya bindi bavugaga wa munyazamu yari yabikoze nuko tuhabyikwa byitayeho Remba Mari video irahari no gucira mu izamu akabanza ka yazamu ari urye n'umuferi cyane aha reka tubanze twumve muhire Kevin rero hanyuma yakoze twutumenye evuganya arashira ijisho asanzwe abikora reba ukuntu tubiri uri shaka uri shaka hari ndari ubwo buri hajya mu nzira zifite ahubwo bamuhere ni bandi waje gufata umunota wo kwibuka wibere maje niyo mpamvu towa eshanu zigiye kuri uyu munyeza niba yarakoze n'ibintu bitakiriye ahubwo reka duhere tubanze twumve muhire Kevin harimo ni inama ari buhe ubuyobozi ubwo natwe turahita tuza nyuma tureba n'iki cyo gukorwa rero haba ku buyobozi bwa Rayon Sports muri staff mu bakinnyi biraza kugenda gute
Bwetsina nka equipe twatsina mu bigatsina nka equipe bakubwange ngo no gutegura umwaka utaha. No gutegura umwaka utaha yego Kevin ariko Bwetsina nka equipe twatsina mu bigatsina nka equipe bakubwange ngo no gutegura umwaka utaha. No gutegura umwaka utaha yego Kevin ariko no mwaka wagenze ute harabadatinya kuvuga ko no mwaka ubaye mubikurire yo sport we nk'umukinyi capitaine nicyo bivuga. Yamva ko rubwo n'ibyo koko mu mwaka utagenze neza mwaka we muri kuri transport uko tubize ibikombe byombi kandi ntego ari igikombe kimwe mu bikombe bibiri tubyo turabivuze yamva ko abanabwira bakunze bari transport bihangane bakunze ashyigikira ekipe mu bihe turimo abako no gutegura umwaka utaha mwaka utaha hamwe n'Imana bashobora kuba twashaka kurekita neza twagura neza bizagenda neza uko baze barashobora kwihangana ya niko football imera niko football imera uyu munsi urishiye meje kubabaraso twakoze ibishoboka byose bari bye match bayibonye ngo ibishoboka byose ngira umunsi wacu turatakaza Kevin ugasoje amasezerano iki gikurikira turabona biteye bite nka Kevin noneho kugitiki ya tugiye kuruka muri championnat uko nyuma championnat tuzamenya uko bimeze ariko Kevin nkawe wenda dispose bakubwira ngo urayigumamo cyangwa se bakakugisha inama nk'umuntu wo ku ruhande kugira ngo iyi sezon mbi Rayon Sports igize itazongera wabagira iyihe nawe nk'ubuyobozi ya burya buri football se bagushora urashobora kugira ngo ubuke ndabwo ko mwaka utaha muri recruitment azagerageze barebe abazigira recruitment bashinzwe recruitment cyangwa azi iby'umupira kugira ngo tubashe kurokreta neza kugira ngo ibyabe uno mwaka tuzongere mwaka utaha ngo kuganje ababije babirimo babonye isomo ariko babonye isomo uno mwaka utangizira ko bizagenda neza wemeranye ko flop zari nyinshi muri mwaka kubakinnyi ahanini baje muri retour n'abandi benshi bagiye bibeshywaho ya iyo ekipe itakaje bakinnyi mu hagati muri sezo biragorana kuko abenshi bari kuri bench baturutse kuri bench bazogakina ari igihe bihugendekera neza ari igihe byanga se baturutse kuri bench baje baragiye bagerageza batanga ibyo bafite byose ariko nyuma birangiye byanze ariko bavuga ko abasigiye bakoze ibishoboka byose kugira ngo ikipe ibone umusaruro imbaraga zabo ni hano zigarukiye hari ibivugwa ko no mu kibuga imyanzuro imwe n'imwe y'umutoza technically hari byo yahinduraga mutumva nk'abakinnyi bikaza gutyo byo kurande rw'ubutoza hari bitaragenze neza ya mutuza akiza twaramvikanaga nyuma ahindura ibintu turamuganiriza nabwo arabihindura so twaramuganiriza arabihindura yuko mu kubindura nyine byaduhiriye nkuko mwabibonye twatakaje match zimwe na zimwe mu gihe cy'amaro turatakaza abana bavuga ko bwanjye na garamu kuse mutoza navuga ko effective yacu tari ihagije kugira ngo tugire kuri finale y'igikombe cy'amahoro urugi inama Julien Metti yakongerwa amasezerano cyangwa haje kuri mutoza ya yagiye mu boko y'ubuyobozi ubona kintu abivugaho abafana agira icyo babwira barababaye abafana ba Rayon Sports bihangane turabatengushye ariko bihangane natwe turababaye ni akazi iyo uri mu kazi bigende neza uragerageza ugakosora se ubu nyagi cyo gukosora gihari ubu ni ukureba umwaka utaha kandi nta kintu nababwiye ni uko bakomeza gusapotinga ikipe ya Rayon Sports ikipe bakunda umukunzi wa Rayon Sports agomba gusapotinga ikipe mu bihe bibi no mu bihe byiza so turi mu bihe bibi bakomeza gusapotinga bakomere umwaka utaha uzaba mwiza hari ibivugwa ko Muhajiri na Saif bari mu muryango Kapiteni wa Rayon Sports Muhire Keve ati amakosa yagiye akorwa muri rekwitoma inama watanga no guhindura rekwitoma mere kuri Rewonda isaba muzehe ibyo birabaye rero uravuga uti twatangiye mu ntangiriro uvuga uti uretse abantu be expectingaga ibitangaza nubundi bakabe baragiye bugesera mu mitwe yabo harimo icyo gice iyo parti yo gutekereza ngo Rayon Sports na gukomeza biragoye cyangwa se no kugira ikigeraho uyu mwaka biragoye rero ndagira ngo umbwire kuri wowe birapfira he icyagakozwe ni ikihe ubwo turimo turashaka igisubizo ariko dufatanya n'abandi kuko ntabwo ari igisubizo cyabonekaga kakanya ariko birashyirwa hehe birashyirwa ku mpande nyinshi reka mpere ku from the top to the bottom mpere hejuru kugera kumanuka hasi ndahera ku kijyanye n'ubuyobozi ubuyobozi ngegekaho uruhande rumwe rw'umusaruro mubi w'ikipe ya Rayon Sports byatangiye hari byinshi binengwa muri Rayon Sports yabitangazamakuru tukabinenga ubwo ndavuga kuri uyu mwaka tukabinenga uko abakinnyi barukritwaga uko ikipe yitwaraga mu kibuga discipline urabyibuka hari imikino imwe n'imwe abakinnyi bakina ukibaza niba Rayon Sports ifite ubuyobozi bitewe na discipline y'abakinnyi bikakuyobera ibyo ngibyo baza kwirukana umutoza barabikaruma bivaho bamwirukanye abakinnyi basigaye nabwo barakina ariko gufata icyemezo cyo gushaka umutoza mukuru hakiri kare nabyo biragorana hakajya nabonekamo ibibazo Rayon Sports ubuyobozi bwayo bugatinda kureyajisa ugatinda gukora reaction yego
noneho naho buyikoreye ndavuga wenda mu gusimbo bahakazamo kurekura abakinnyi mu buryo budafututse budasobanutse kandi bigaragara ko aribo ari abakinnyi nibuze bagerageza kuba bakinira ikipe ya Rayon Sports ubwo ndavuga wenda nk'uko uri Musa Isenu yego hanyuma hakaza abandi bagiye bivugwa ko bagurishijwe nanone nibyo nakubwiraga nti yego koko amafaranga arakenewe ariko se ku mafaranga ushaka igikombe nabyo byo bintu bijyana bite bihura bite hakaza noneho n'ikibazo nyine cyabo bakinnyi bari babasimbuje baguzwe babi banta kigenda birangira ikipe umusaruro ubaye uyu nguyu ibi byose uko iminsi yagendaga yicuma ibibazo byagendaga bivuka muri Rayon Sports twagendaga tubigarukaho ariko Rayon Sports ubuyobozi bwa Rayon Sports bugatinda gukora reaction byaterwaga n'iki Leonida mu mboni zawe ko nyine n'iki cyatumaga n'ubushobozi buke bw'amafaranga n'ubushobozi buke se capacity mu bitekerezo njyewe uyu mugabo umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sports Jean Fidèle bivuge mu rwose mu mazina yego yahaye uburenganzira abakozi cyangwa se ababyita gute reka mbyite umunyamabanga rega n'ubundi biranga bikongera bikagarukaho gukontrola byose muri Rayon Sports birangira ibyinshi bipfuye kuko nawe yabaye utagirwa inama nabaki ntabwo Patrick namenye yemeye inama ntabwo yemeye inama z'abariyo ahubwo ashobora kuba yarakoranye n'abandi bantu bakeye babandi bamwishakira ndamu niko niryo jambo ryiza nakoresha mu kuzana abakinnyi bantakigenda mu kutanga abakagize akamaro no mu kutitambika ibyo byemezo by'uko abakinnyi bakabaye bagenda ndavuga abo bawujira bakumva ko ngo igikene wari amafaranga umusaruro ntibawitaho cyangwa se niba banagiye ngo bavuga bati niba dutanze urugero ku 20 uwashaka ibindi 10 tukagura uwo tuguze ibihumbi 30 urusha ujira cyangwa se ujya kunganyana nawe kugira ngo turebe ko uyu musaruro twazawugira bituma ikipe ipfapfana Jean Fidèle wahugira muri nahembye ndi gushaka ubushobozi bw'ikipe niki ariko narakubwiye ejo bundi nti aho kugira ikipe ihembwa idatsinda ntagira ikipe itsinda idahembwa nk'ingingira ibyo biba byoroshye gukangurira abantu uti mwabibonye nyakwigena Jean Marie Ntagwabira niwe wahimaga abayobozi b'amakipe yabaga ari gutoza yego yamara gutsinda gahita atango uwabagabo mwabibonye abayobozi nibo banterera nange akazi kanjye mba nagakoze icyo gihe iyo kipe ubona ukwitabariza ariko ikipe itsindwa ihembwa ntaho uhera uvuga ngo iyi kipe ni nzima mutangazaje nawe kirasa n'icyo cya Leonidas aravuga ati ubuyobozi Jean Fidèle yakoze amakosa yo kuvuga ngo reka byose mbigeneye namenye abikore namenye yambaza barimo bamatica ubwo uyu munsi turavuga ibintu uko bimeze arimo bakurode bake bangabo Robe ni bashinzwe nyine ibikorwa by'ikipe wenda nk'abavugizi n'abandi ukabona n'abantu batari benshi bashinzwe iyo kipe ya Rayon Sports nawe niko ubibona ko habayemo iryo kosa ryo mbere ikipe ya Rayon Sports wenda n'andi makipe nayo byose wavuga ko ari ibitangaza birimo cyane gusa Rayon Sports mu kugura kwabo kw'abakinnyi byagenze nabi urumva ntabwo wabifata ngo ubigerekere kuri namenye ubigereke kuri inde byose bibarwa mu ikipe muri rusange ariko ikipe bigomba kugira uwo nawe ifite wabibazwa ninde ushinzwe rukwito musa none se ufata icyemezo ni ubuyobozi nibwo babazwa umusaruro wa ekipe uwakaba yamushyizeho oya mutangaza none se uyu munsi iyo Manchester United igize ikibazo ntibavuga Family Grace ugira ngo se ntabwo ifite ubwo nyine bibazwe president wa Jean Fidèle no nyine bivuga ibyo cyo nanyu mubyumva turi kuvuga ibintu umaze yego umupira nta wari ibyo utaramenye rwose mu mupira niyo mpamvu watangiye uvuga ati ntangije ingando abantu bose bagaseka urumva ejo ugakoresha terimi mu mupira usanga si yemewe ibyo rero ni mwanya wo kubyiga cyangwa se ukanabivamo niba ubona binakurushye kuko uhise wanzura wowe nanzura amaterimi nakubaza amaterimi yakoresheje n'amagambo nibyo byo se ayo magambo yajya kurokrita umukinnyi mwiza ariko se n'abakinnyi beza bari bafite bagiye bo byagenze gutse se n'abeza bari bafite ntago na bushobozi yarafite bwo kubagumana urumva ariko noneho Rayon Sports ubuyobozi rwose mugira igihinduka niba uri president Jean Fidèle ugumyeho shaka abakungije bafite bya technique bafite ubushobozi buri hayi bashaka kuzana abakinnyi beza uya mu buyobozi bwe muri komite abazatora bashiremo abantu b'umupira
niba wari warashizemo kayisira gagucika ariwe wabanaga nk'umuntu wize ubutozi niba wari wamushyizemo se n'ubuye naba none se si komite bagenda bakugira ngo hitamo mushaka tujyane urutonde mu Rwanda twabihereye muri isezo mu Rwanda twebwe twatwahereye muri isezo iyi sezo rero iyi sezo nyine siba impfabusa siyese ziba impfabusa Ereka buriya niri yayubushize reka mwebwe reka none bibare niyo no wenda bavonye makacica amahoro reka nkubwire bose ubundi nk'umuntu ushaka kubaka ikipe ukabona sezo yagenze nawe muri champions icyamaho ngewe niyo Rayon Sports gutwara icyamaho ntago nabwo sezo yari kubigenza kuba yaferinze yewe nge niriya muvuga ko yatwaye imicyamaho nayo simbona yaragenze neza buriya utitwaye none ubageze ngo uzambwira ngo nzemeranya namwe mumbwira ngo sezo ya police ngo yagenze neza ngo ni twari icyamaho bizaba yitwaye neza ariko se icyo gikombe ushobora gutwara wakije igikombe ushobora yakije yakije turabijyaho ya turabijyaho bya police bane bya police hano urugero naguha i police yagikoreye icyamaho yashobora kugitwara Rayon Sports ni yatashye umva n'icyamaho yashobora kugitwara Rayon Sports ngewe simbone uravuga uti Rayon Sports ntabwo yateguye mu ntangiriro igendeye ku by'umwaka ushize yego Siyo wabaje kuzana umukinyi avuye muri Senegal atamuzi. Siyo ukurikirana ubuzima bwa buri munsi. Bajye kuzana umukinyi akamara muri Guinea atamuzi. Bajye kugura umukinyi atamare. Umunyezamu urumva? Buretse gato. Bajye kugura akora nge mbona akora CEO. Icyakora icyo umuyobozi yamutegetse. Ntago yigenga. Ese Katerusi. Urumva? Ntago yigenga sasa. Eh. No sa umukinyi amuzanye nta mu profile umuyobozi perezida akamubwira na profile ye. Bari aba Karisa Rashid niwe babaguze kandi akabapfurika amafaranga. Ntago yabivuga atavuganye na perezida se atavuganye na perezida yari yigengaga. Perezida rega wari mubonerana kubera ko nyine nk'ibyo. Yashatse komite imugira inama muri ibyo bya tekinike. Sinakubwiye wamuzaniye Teofili Nyandwi. Nyine. Ubwo yashatse abashinzwe tekinike bamugira inama. Bati tuzanye rutahizamu ukomeye cyane ukomeye cyane. Leonidas. Twahereye muri iyi sezo. Ako ni akantu gato. Yashatse abashinzwe tekinike. Abavuga aha hari ibitekerezo by'abantu. Hari abavuga bati Jean Fidèle Niyegure. Rwose akwiye kwigendera. Hari abavuga bati urarubwira bitanga umwanzuro ariko uraduha n'impamvu. Kamera kuri Leonidas. Kuva mu kwakira 2020 kugeza muri iyi werurwe turimo abantu bakunze kuvuga bati nta mupira azi Jean Fidèle bamwe anajya kuza byo si byo dutindaho bati ashobora kubatabuza akayobora ariko agatanga akazi bamwe bati buretse gato bamwe bati ni umutsindirano n'uwo twahawe abandi bari basanzwe mu ikipe abo bose bagendera icyarimwe ntawongeye kugaragara n'abasigayemo biguru intege muri izi sezo abo ba Prosperity twavugaga nabo baje kugeraho baravuga bati tugiye none ntabwo turi hafi y'ikipe Leonidas nk'uko abivuga perezida aravuga ati reka mfate namenye nawe musunikireho ibintu tubikorane turi babiri n'abandi bakoze Leonidas muri iyo myaka ine y'uyu mugabo ko iyo mvugo yagarutsweho ngo umupira ntawazi nkaba numva niba nkumva neza ushobora kuvuga uti namenye nawe uwo musiho cyangwa se yagize uwo munyamabanga nawe yabaye ikibazo no mu migurire n'ibindi Jean Fidèle we muri iyo myaka ine umuvugaho iki ese uranemera ngo nabo bavuga bati nagende nakwemeranya nabo kuko iyi kipe nyine yabuze umusaruro bibazwa umuyobozi ariko nanone nkibaza ngo se umugendesha cyangwa se ushaka ko agenda ubundi azafata icyemezo cyo kugira uwo yishyiriraho kwa naho ngaho bikomereye ubundi ibintu byapfuye kare Rayon Sports imaze imyaka hafi itandatu iriho itariho niba atari itandatu gutyo cyangwa itanu iriho itariho kandi bitewe nabande abayiyobora n'abayoboye bitewe n'abayiyoboye nabo bashyirwagaho igitutu itwaye igikombe byanze twavuze igize gutyo igatwara igikombe kenyurugusha raperi uyoberwaho imbaraga zagitwaye bazinyurugushiye cyangwa se bazisenyeye babazanyemo ubu uravuga uti byatangiye kuri Muvunyi amaze gutwara igikombe agahita agenda akavuga ati nzanya amaraso macya nzanya umwana mushya Sadat niba ari uwari wa mu
hecheye nibyo bya bindi nyinyo uvuga ni bari wari wa mu murangiye nkuko aba badeni bagiye kuzana Juventus bakamutsindira Kiyovu ngo numuntu nagiye kuvana mu birigise jewe nabaye to nyine ubwo mbavuze ikipe Denise bakakuca bati Denise ngemba muri apuzanye yego akaza bari bakishima nibishimye ariko ndati yaje afite ibitekerezo yubaka stade none se byarakunze bica mwije nuko bamure kuyubugiye tegetse umutangaza ajye kona ufite wa uhagije ubwo aba banyiri ikipe bo kubera nk'ikipe yari maze gutwara igikombe baravuga bati okay wasanga bizakomeza muri iyi nzira ubwo muvunya ari wutuzaniye umuntu ubwo nta wamenya aho muvunya nawe yari wenda bari mamuvanye sinabimenya araza ati turubaka stade ibintu birakomera abantu barishima Lyon Sport itangira kugenda iyonga buhoro buhoro ubwo irokoza abakinnyi ba ijya ku babyita gute kurokoza abakinnyi bari bamaze gupfira muri apera bari ijya gusarura ubwo ikipe yatangiye gupfa gutyo sinzi ni muri kumva urwo rupfu rwatangiye noya turakumva urumva ko urupfu deja already rwatangiye igura za nyanya zabo z'umuguzi igura za nyanya zabo z'umuguzi Lyon Sport igenda iyonga gahoro gahoro noneho covid jirabihuhura irabihuhura birarwana barazurungutana barazurungutana kugira ngo Sadat agende barazurungutana ibyo byose ubwo ni kuri gupfapfana ni hari kwimirizwa imbere za Yes Kigali niho hari kwimirizwa imbere ubwo nyine ubikora bari aho ngaho yibirebera Lyon Sport bizurungutanye bipfuye Sadat aragenda inamira ziraterana ibukuru bigerayo baragira gute Lyon Sport batereka tugushyireho umuyobozi okay wowe byakunereka noneho tugushyireho umuyobozi abantu mu cyumba cy'itora babona Jean Fidel abantu mu cyumba cy'itora babona komite bataza biturutse na stati nibiki bati turanabihinduye ubwo Sadat yari yarubatse iki yari yarubatse ko Lyon Sport izagiyoborwa nutowe nuvuye mu buyobozi bw'amafani club kandi soko Lyon Sport yabagaho ne namategeko ya muza yashizeho ya muri munenzi na nahira ari munywanyi wanje ya komite ya aratutse mu mafani club aba babyubatse gutyo bica stati bari basanzwe bafite nubwo nanone na RGB yabazaniye iyindi batazi nyine yongiyo ni RGB na Hilary bayikora urumva ibyo yo komite barayibonye ijyaho yo iradogagira abantu barayobokanye nta kundi wabigenza buri ikintu gikunda hari abantu bagikontrola hari giye wemera ukavuga uti reka nyubuke nta kundi nabigenza nubwo harimo abatarayobotse nyine bakigumira iryiyongiyo imyaka ine ubwo abareyo baba mu myaka ine ariko indimo nicyoba baba yimeye n'imicyoba azari Jean Fidel utazi iby'umupira ariko nibuze ushobora no kuvuga ijambo naryo rijya gushorogo turi ikipe ya APR ibya bariyo bamwe na bamwe bakabyishimira ukashobora kuyisubiza gusubiza APR ku buryo nacyo ni ikintu gikomeye nibyo general ya adahangarwa nuko bango bashatse Breze arababwira ati ariko icy'amahoro hazamo ibintu by'intare arababwira ati tugira ikibazo gikomeye cyane wirwanaho hamwe bakaguseserera muhandi uwo Breze yarwanyeho Breze yarapfapfanye utamenye cyamwishe ariko nubundi giturukaho ngaho hamushakaga yanga gukora imyitozo urabyibuka banagumurana babonana nese ugira ngo ariko se byihore ubwo ikipe ya Lyon Sport Fidel aradogagira akajya hatana nubwo ijambo ariko umusaruro urimo nakurabura ariko bigaherekezanya na hahandi yasanze Lyon Sport yande ya Sadat nabyo tubigarukeho bikaherekezanya naho yasanze Lyon Sport ya Sadat aradogagira sezo iranga ndetse hari igihe kimwe yigeze kuvuga ati ibwo iki Kiyovu Sport yari yamutikuye biri kuri kimwe abone ntacyo aratubwira ati hari umunsi umwe bamaze gutsindwa nari ngiye gufata icyemezo gikomeye ariko tutise ni ikihe ntiyakivuga bisa naho n'umuntu yumvaga yari agiye kwegura hari nko mu mwaka wa kabiri yumva wari uwa kabiri ariko agira guhurya asarura igikombe cy'amahoro nabwo byayogayoze bati sezo iranoze iyi sezo rero arakomeza birapfapfana muri rusange jyewe navuga nti Jean Fidel yakwegura yagenda ariko si we kibazo strictire uko cyangwa se uko imyubakire y'umupira wacu iteye umuyobozi uzajyaho wese igihe cyose azaba ashobora kwinjirirwa cyangwa se bakamwinjirira n'ubundi kizaba kizakomeza kibere Lyon Sport izahura irye
nuko wabyanzura igihe de Lyon Sport batayiretse ngo yibereho kwayo abanyirayo bayigenge bayishakira abayobozi babashyireho babakureho habeho strictire yubakitse itanyuze muri aya fan club ko nge nayo sinyemera Lyon Sport ukundi kuri kubaho niba bifuza ko iba Lyon Sport koko ihamye nishyireho amategeko n'umunyamuryango ku giti cye bavuga bati umunyamuryango wa Lyon Sport ushobora gutanga n'umushobora gutanga miliyoni 5 ku mwaka cyangwa ndende katubare byiri agahita zitanga kandi ako kanya nta no gutiza mukundi bakamuha ikarita yazo yamara kuzitanga abo bantu bose bazitanze bakabara abamemba bicara abamambure bashobora kwicara mu nama gatoranyamo president bakitoranyamo president bitewe n'ibikorwa ubundi iyo niyo kipe niyo kipe ikwiriye kuba nka Lyon Sport none abandi bafana bakagira gute bakaje batanga ya misanzu yabo bakayoboka fan club mu fan club iciye mu misanzu 1 0 dot 0 dot 0 dot 1 0 0 Arumuvandimwe ntazatora president wa Ngaburi Arumuvandimwe uherutse kunsetsa arambwira ati ubu niba Jean Fidèle ananiwe atubu hari umugabo wibereye nko mu Maricyanze butare bari kudutegurira aho ni ikibazo kiri utebeje wambaye amarinete bari gusobanura amateka ya Lyon Sport azadabwiye tugenda n'umureyo n'umwana ati ikibazo kiri ati rero twayirebye inyanza sango rero twayirebye ubundi senseroma parira leo nita nanjye ndemeranya nawe ntabwo politiki ni bareke kwivanga n'umupira w'amaguru kandi ntibiri kuri Lyon Sport gusa nuko nyina ari ifite rubanda rwinshi baturage benshi igitsinzwe nyine bazamura umugara bakavuga bati ibintu bishoboka watumye dutsindwa ni yegure biragenda bikagira muri izo za Kiyovu z'abaturage nazo zigapfapfana zityo bitewe nuko bagiye baziseseramo bakazizanira ubuyobozi cyangwa se bakazubaka bakazikiriraho strictire itazifavoriza gutuma abantu bazikunda b'abanyamafaranga bazizamo ngo banagiremo n'umutekano ni hahantu umuyobozi umunyamafaranga ubu ngubu bagira gutya bakamutukisha ba rubanda rugufi batoye bakamutuka bakamwangaza kugira ngo ahunga ababye abagore abana ugeta papa ariko kwiriwe muri rusange mutangaza urabona icyo kintu cyapfa kuza gutyo njewe ngo bivuyeho ko izo abo baturutse hanze binjira mu makipe biri buveho mu buryo bworoshye mu bintu mbona bayobozi muturebera umupira banyira amakipe bayakunda babahari sibyo mureke kugenda mugendeye kumaranga mutima ngo ikipe yariyobowe gutya ngo na gutya muze muhindure strictire zayo kuko nka Lyon Sport wavanyemo abantu bayo bose bakubita amabaruwa bavuga ati mwarakoze kuyobora ariko ntimuzagaruka ntimuzongere kuyegera hafi yayo ariko igezeho bo kubatabariza kuko ntihakirimo kugenda kandi ikintu cya mbere kigomba kuranga Lyon Sport ni ikibuga kurusha kuba mu buzima bwa ngo yahembye cyangwa akoze iki ariko ikibuga kitabonezemo intsinzi nta muri uzishima rero ni das niba ushaka ko bishima bareke rero bashyireho gahunda y'ukuntu bakabaye bayoborwa ubwo urimo urabwira inzego zireberera cyangwa se zijya zinjira mu mupira w'amaguru zo hanze reka kujya gutegura Lyon Sport akazoza kayo k'umuntu utwenda utanayizi umutegura umuzane bimere nka byo mu magare bize bisubira inyuma birimbuke ngo nuko mwazanye umuntu ngo wacu ngo twizeye ubundi suraritegurira nkande kandi ari Lyon Sport wowe niba ushaka kubaka strictire Lyon Sport fan club ntago zifite ubushobozi bwatunga Lyon Sport fata abantu bayikunda bose ushyiraho standard y'amafaranga niba ari miliyoni 2 za buri mwaka cyangwa 5 nkuko rundi ndase yabivugaga yego uyafite ajye muri board ya Lyon Sport agiremo ijambo amerewe n'abanagire n'ikipe ya kampani bagire n'amafaranga ndavuga ati ni umugabane runaka nibarangiza abo ngabo bagize iyo bodi na fan club igeza ku mafaranga angana gutyo fan club ntabwo ugomba kuzajya ujyana izina ryawe ijwi ryawe utageza kuri izo miliyoni zabo bakire muziteranya amafaranga muri fan club muzana angana nayo kugira ngo ijwi ryanyu rize namwe muze muri bodi yo gutora umuyobozi noneho abo bantu bajye bicara bavuge bati turitora muri Unidas ni ugiye kutuyobora uyu mwaka cyangwa se imyaka ine y'imikino bitewe n'ibitekerezo no ku muntu tumubona yaranamaze iminsi anakora agashyiraho na komite y'abantu bagomba kumujya inyuma be bumvikana na Unidas bitari bya bindi byo kuza bakagutsindira abantu utazi ejo wamubwira ntimuzakore neza ukababura nk'uko uyu munsi Jean Fidèle nyine barabamutaye yababuze
niba arangiza abantu bahabwa inshingano ikipe niba adashobora kuyimanaginga nabo bazongera bicare muri asambure jenerali yabo buri mwaka bababwiye ati ikipe yabananiye mu myaka ine twabaye mwigure ariko nubwo wagiyeho nanone mwirinde kumupenalize reka nacyo ni ikibazo nimumwinjirire umuntu abayobora Rayon Sports ugeza afite urwikeko yagira ibyo ageraho wenda Rayon Sports batangiye no kuririmba no kwishima bamuririmba babwiye ati iyi niwe perezida wacu atari ko se umuntu ati umuntu erega yajaje yajaje ati ni gatumwa batangira kukuririmba ari benshi bavuga bati perezida ari abantu bagatangira kwiga bati haka se cyane ikigizi kiganda abameya ntibakiyoboye ibyo bintu se honyine ati ugacinya baririmba shanaka hesha ni factory nyinshi rimwe nari mu gasanga wa wundi wayoboye nibyo nakubwira ati gira ubwoba akagira kana ejo ukajya kubona ukabona rwose byiye niba yuguriye umukinnyi muri APR yamuguze amategeko kikabica niba kamarade wararangaye makontara y'abakinnyi ba APR bakabatwara Rayon Sports urajya kumushaka iki ujya gutiku umuntu yajya gutwara igikombe yajya gutwara igikombe ya buri minsi ngo hehe urajya twara se ngo karakuba noneho ibyo nibirangira urumva ubwo urimo uravuga icyazakorwa cyazahura Rayon Sports ko icyazahura Rayon Sports ko ntabwo igiye gushaka ubuyobozi bushya kuko Rayon Sports nituvuga ngo ishaka abakinnyi nta buyobozi ifite ntacyo twaba dushingiyeho ariko nk'abariya bagabo twavugaga bari gukorana neza na Jean-Pierre Wayezu niba bayobora Wayezu akajya agira gutya bya jambo ribi ryaturutse muri APR agahita asubiza ata nta bwoba bakagira umuntu n'igitingiro cya Jean-Pierre sibyo akaba araho ariko bakagira abandi batekinisiye Gacinya wenda ni vice president we sibyo niba mwishakiye koko nge sinshaka ko Gacinya atazajya Jean-Pierre azatumiza abantu muri komite ye ibyo by'ubutekinisiye uvuga ni ubuki ni umutekinisiye ugiye kurukita abakinnyi cyangwa nawe no kwarigeza umuntu buri manga oya nta ni umutekinisiye ugiye kugura abakinnyi ashobora kugendera kuko bo babikoraga abarabye ikipe nziza bagura abakinnyi bakagera mu matsinda oya ni abanyamafaranga ntabwo ari umutekinisiye ni abanyamafaranga iyo uzanye tekinisite ni ikindi kintu cyihariye nyine nawe azashyiraho komite ni abantu bafite uburambe muri uyu mupira w'amaguru mu Rwanda bawumazemo igihe nk'uko nabyo umbwira ati Juvenali ni umutekinisiye mu kugura abakinnyi ntabwo aba ari umutekinisiye bya tekinisite ni ikindi kintu reka afite amafaranga se hari igihe aba afite amafaranga kuko Juvenali icyo akora nta kintu ni umuhanga muri oya ntabwo ari ikibazo cy'ubuhanga we barakubwira ati umukinnyi twese tuba twaramubonye ari mwiza Juvenali icyo akora ni miliyoni 50 mu gihe Faustini wenda wowe wamukura uri kugenda uvuga ngo ya ngo nyamara ngo ni miliyoni ngo ni nka bya bindi byabaye wengana ba Ferguson bavuga ngo ni miliyoni 49 n'amafaranga 999 Juvenal 50 kare aba yamaze kuzima n'ese gacinya se ko yakora kaga yajyaga bakire bandi ntabwo ari tekinisi akagenda akajya kubinginga we ati nabonye umukinnyi mwiza amafaranga aka kamenya nuko yashora nabonye amafaranga gacinya nuko yaramenye uko yashora gacinya avuga ati ndagenda nti ntakiri umukire bavuga ngo ubutekinisiye kugira ngo ataza kubivanga nibyo bugiye tekinisi teye mu Rwanda by'ubujyanye noneho bagende banambagize umukinnyi nyamukinnyi umukinnyi mwiza ukwiye kubera Rayon Sports mu gihe cya match ya Rayon Sports ubu ubona bashishikanye ko kuba abantu batari ibyo Andy Federer avuga ati gihe sinajya kurara ku kibuga cy'indege ntegereje uwo mukinnyi nje nararayo ariko abandi bazanye amajoro bazarara kujya mu match bayibonemo intsinzi urumva ariko menya Rayon Sports hari yarakoze icyaha cyo kujya mu matsinda mutangaza genda guma kuri icyo kintu wavuze cyo gushaka abayobozi bashya reka nanjye mbanze mvuge mwavuze Jean Fideli genda abanza kumushimira n'imfura cyane rwose yarakoze yikorejwe ibuye rishyushye yikorejwe urutare n'umuntu utari muri uwo mupira barakuzanye baguhaye Rayon Sports bayiguha iri muri krize iri mu madeni kimwe mu byo RGB yamubwiraga banza ushyire ku murongo banza ugarura umwuka mu ikipe banza ikipe igiraho ibarizwa intego yahawe yazigezeho zo ndabyemera ko oya ntabwo ari ijana ku ijana hari izo yagezeho oya intego za RGB yazigezeho kugarura umwuka mwiza se na stability za RGB nta gikombe zirimo oya bahaye umwanya nyine ariko turi ibyo ni ibitekerezo byanjye intego za RGB yazigezeho ni stability ibyo yakenewe sibyo mvuze ndakubwira ngo ibyo yatumye yabigezeho abigeraho baramubwira bati banza ustabilize amikoro y'ikipe
turibuka umuyobozi wa RGB avuga ati bikombe byayo nta uzaho bibarizwa bati ikipe amadeni irimo nakangari nakavagari ibyo ngibyo arabiregerariza ariko buriya nawe yabivuga nk'utari umunyamupira eretse gato nta kibazo nawe mukanye ukandika ahantu ze guhita ukamubwira hanyuma uyu mugabo Jean Fidèle yibagirwa icyo kintu cyuko aje kuyobora football club ntabwo ari association y'inyungu y'amafaranga mu kibuga cyo kuvuga ngo niba nje ndi wa muntu utazi umupira ibyo frankly speaking nawe yarazi nawe arabyemera nubwo avuga ati sindi umwana utora imipira ariko umupira ntiyarawuzi ntiyarazwi kuri stade ntiyagaragaraga mu bikorwa by'umupira niba yarabonaga umwaka umwe ibiri byibuze iyo ofisi irabonetse ikipe irahemba ayo madeni aragiye yagombaga gushyira imbaraga mu kijyanye n'abakinnyi ibyo ngibyo biramunanira ibikombe ntiyabitwara nawe ubwagera kuri extent kuri puwe ikipe bigaragara ko imunaniye nawe ubwe n'umubiri ubwawe urananirwa n'uyu munsi urabibona kugaragara ku kibuga reka mbyite gutyo ko nawe atishimye ari mekunta ataryohewe n'ibiri kubera mu ikipe nkavuga ni uwo mu gentleman uwo mugabo wagaragaje ko ikipe ibyo yatumwe yabishyize ku murongo ba bantu bamutumye nge ndiwe aka kanya ubwo ni umwanzuro wanjye ndi gutanga nababwira ni ntacyo nakoze ibyo mwansabye byo gushakira ikipe yiba ibyo mwansabye byo guhemba ikipe ibyo mwansabye byo gukemura ibibazo by'amadeni y'ikipe ndabikoze mwakire dokima ikipe haraho nyisize harabatera nkunga nyisigiye nange ubwangira mvuna nahari yiwe ibugesera haramadeni murimo ubwayo akavuga ati rwose ndabashima abandi nibakomereza icyo natumwe nekereza ko icyo RGB uwamuhaye akazi cyangwa se uwamuhaye umwanya iyo nkuni nawe azamushima hanyuma Rayon Sports itangira icyo mutangazaje na Leonidas mukanya bagarukagaho cyo kuvugurura amategeko yayo noneho batore hitore yabariyo izo nzego nazo zivuge zuti reka tureke iyi kipe imyaka ine twarasuzumye tuyirekere ubwigenge tuyireke nayo yikorera ibyayo turibuka ibigenza ukaperi kora ibyayo ukabiringaniza nkuko n'izindi zakora ibyazo zikabiringaniza ubwo rero Leonidas yarasoje avuga ati n'uwo wavuze ko reyiri mu kajagari nawe niyari umunyamupira wayikemuriye ikibazo nawe ubwawe ubwe si umunyamupira akibaza ati se Rayon Sports yaba yarakoze ikosa kujya mu matsinda ikaba ikibiryozwa n'uyu munsi ibyo byose rwose Leonidas wakomeza umwanya n'uwo ako ni akabazo njyewe nibaza kuko ubona hari ikintu cya kiba muri uyu mupira wo mu Rwanda nyoberwaho cyavuye ngo iyi Rayon Sports se n'ubu ngubu ngo iyi Rayon Sports se ngo yageze gutya na gutya ngo wayikira none se niba ikipe yatsinze abaturage bayo bakishima ikibazo kiri hehe hari icyo bihungabanya ngo ikipe se ngo igize gutya ngo ikagira ubuyobozi bwiza ngo buhamye ngo butsinda ngo bugatwara ibikombe ngo bagatwara igikombe cya mbere ngo cya kabiri cya gatatu ngo wabakira icyo kintu nikitabanza ngo kiveho n'ibya binini nako mu mavubi ari ikipe y'igihugu itsinda abantu bakabaho ntabwo muri cana abantu ayo matsinda se niya yagiyemo ubuzima nibukomeje abantu nibo hari uwapfuye oyo nyibukije iby'amavubi amavubi yatsinze Togo bitatu kuri bibiri abagore abagabo ninjoro ni muri covid ndabyibuka icyo gihe ntawari wemerewe gusohoka sinzi niba mubyibuka abantu uko basohotse mu buryo bw'igitaraganya na kabera kabura uko uburyo abikontrola abinoza n'ibyishimo by'icyangiritse mu gihugu nawasenye inzu ariko ahangaha ikipe ngo iratsinda cyangwa se ngo yatware igikombe ngo yewe kore ntongo bari abantu ngo se ngo bagitwaye ngo wabakira ngo aba naba bagitwaye ngo wabakira ibyo bintu bigahora gutyo mwa abantu umupira twaretse kuvanga n'ibindi abishimye mu gihe babibonye tukabafasha kwishima cyangwa se natwe tukagira ishyari ryiza ry'uko bishimye tugaharanira kugera ku byo bagezeho ariko tutitwaje ngo wabakira se ngo tujye noneho kubatesha umutwe tu banetaralize reka mbyite gutyo ngo kugira ngo batishime ngo kugira ngo tutabakire ibyo bintu nibitavaho umupira wacu uzahora gutyo muri ako kajagari intumwa igihoriza muri Rayon Sports intumwa igiza muri Kiyovu bitewe n'ikigamijwe intumwa igiza muri ikipe bitewe n'ikigamijwe gutyo umupira wacu ntuzagire
nuzajya uva mugire uzakomeza upfafane dore ikintu rero equipe ya Rayon Sports umuntu yanashima Jean Fidèle yakoze equipe yose ikeneye niyo stabilité ndetse no kuvuga ngo wahembye ariko by'umwihariko ushobora no kuvuga uti umukinnyi wanjye namuhembye ariko se namuhembye yabashe kungeza kuki kuko ufite equipe yaho uvuga ngo nta mishahara ngo barimo ngo prime wazibahaye ariko wajye kureba sezo ikaranyira nta gikombe icyo gihe umufana wabavuga ati nubwo wamuhembye ntacyo twagezeho